Yes, ndagusuhuje none ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu ngaho duye subscribe none ubundi dukomezanye turgende tudahagaritsemo nibyo byiza cyane numara kuduha subscribe kandi no kunzogera none ubundi tuhatwikire rimwe wibuke tube turi kumwe hanga muri demele ahangaha mu mugi rwagati ahitwa Monaco tujye kwatwikana n'uwitwa Cyangwe wa Cyangwe n'abapampe bose baraba bahari mu kanya saa 11 z'umugoroba kwinjira n'ubuntu nta na kimwe bigusaba n'ukuza gusa wambaye neza wikwije umeze fresh n'amafaranga hari uzugura icyo kumubonde uje uganiriza umwana wawe banagucurangira niko bimeze reka twihute tujye mu ngingo zigize aya makuru ndetse noneho tunakomerezeho mu kanya gatoya tuba twatwikira rimwe Ramzan Kadrove yunguyu niwe muyobozi w'abacocini nkuko mwari musanzwe mubizi mugabo witwa Perezida Putin na muhaye Ipeti rya kano jeno ushobora kuba utaruriza Ipeti ariko ndaza kugerageza ndi gusobanurire ni Ipeti mbega risimbura irya meja jeno hariya mu gihugu cyabo cy'Uburusiya ni ukuvuga ngo iryo rirahari hakabaho na Lieutenant General none hiringiri rya Colonel General niryo nza kugusobanurira mu kanya ari ryo bahaye umugabo witwa Ramzan Kadrove arihawe na Putin muzihe nzira kubera iki ibi byose ukeneye kubimenya ntuge kurendaje mbigusobanurire neza niba uherereye muri Afrika ukaba ariho twumvira tuguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV wino tubane nawe nkuko dusanzwe tubigenza ushobora kuba uri muri Mozambique cyangwa se uri muri Zambia hariho dukurikiranira gatanu kuri gatanu ikaze yewe ushobora no kuba uri muri Senegal cyangwa uri muri Maroc cyangwa uri muri Ethiopie cyangwa se ukaba uri muri Nigeria cyangwa muri Chad cyangwa muri Ghana aho hose hari y'abanyarwanda bagiye bagera mu bice byinshi cyane hari abariyo baragiye mu kazi hari abariyo baragiye kwashaka amafaranga hari abagiye gutembera n'ubu bakaba bagihari mwese tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atari ivumbi dukomezanye niba uri hano ko muri Congo abari hano muri Congo Masisi ndetse ni murenge tutibagiye Uvira na Congo ndetse n'ahangaha Ibukavu nawe ukaba ariho dukurikiranira ikaze ikaze tubane muri aya makuru atari ivumbi mu Burundi yewe nawe tuguhaye ikaze reka twihute cyane katugereho mu Burusiya turebe imyihe mpamvu Perezida Putin yashimiye cyane Ramzan Kadrove agahita mukubita Ipeti rya kano genos akaba ari ryo yamuhaye ubu ngubu akaba rwose yabyishimiye cyane Kadrove aho yabikubise ku matwita ye ndetse akanabigerageza no kubivuga ku mateleviziyo ashimira cyane Perezida Putin byari byagenze gute mu minsi ishize aho ingabo z'abanya Ukraine zimaze iminsi zikubita inshuro abangaba b'abasirikare b'Abarusiya mu bice bitandukanye bya Luhansk ndetse na Donetsk ndetse no mu bindi bice bindi nka za Poliziziya uyu mugabo Kadrove yagerageje je kwigaragaza cyane ndetse agerageza kwandika cyangwa kubwira Putin amubwira yuko akwiye gucunga neza abasirikare be ko bashobora kuba bari kurya ruswa cyane cyane ababa ba general ntabwo yigeze arya indimi Kadrove yakomeje kuvuga yuko aba basirikare be bashobora kuba barajemo nkongwa akaba atabizi ariyo mpamvu barimo baratsindwa ku rugamba ndetse arakomeza avuga ati jyewe simbashira amacenga dahubwo ukwiye kubacishamo ikintu nk'inkoni cyangwa ukagerageza ukareba neza byanze bikunze hari ikintu kitari kugenda muri bano ba general bayoboye urugamba rwa Ukraine ndetse Kadrove yakomeje kubivuga agaragaza uburakari bwinshi avuga ati bice byinshi abacocini bagiye babifata none bakajya babisigamo ingabo z'Abarusiya none kugeza ubu ndababazwa n'ukuntu twabifashe hapfuye abantu benshi bavunitse bamwe bakomeye
bakomeretse none kugeza ubu bakaba barimo Ukraine ikaba irimo irabyisubiza kandi hari ingabo z'Abarusiya tuzi zifite imbaraga zizi kurwana ese ubu byacye mu zihe nzira kugira ngo aba bantu bagende Kadrove yavuze amagambo menshi cyane ku buryo yagiye asubirwaho cyane mu binyamakuru bitandukanye byo ku isi benshi bagakomeza bavuga bati noneho Kadrove ko yarakaye cyane byagenze gute bamwe batangiye no gusohora amavideo bari kumwerekana mbega ari kuniga abanya Ukraine cyangwa se nabakubita mu buryo budasubirwaho ibyo byose ni byagaragazaga umujinya Kadrove yari afite nyuma yaho akomeje gutakambira Perezida Putin arimo kumubwira yuko agaya abajenerali be Putin yari yicaye muri ino minsi atekereza ku magambo yose uyu mugabo Kadrove yagiye amubwira nibwo amuhamagaye aramubwira ati ngwino hano uyu munsi ku munsi wejo nibwo yamuhamagaye aramubwira ati ngwino tuganire mu kumuhamagara baganira byinshi cyane bivugwa ko mu bitangazamakuru bitandukanye Moscow byatangajwe ko Putin yakozweho n'amagambo y'uyu mugabo Kadrove ndetse agaragaza yuko afite umutima wo gukunda Uburusiya cyane ndetse akagaragaza no gukunda abasirikare be bitewe n'uko yagiye abaharasinga cyane avuga yuko bitumvikana ukuntu bagomba kuba bagomba gutsindwa mu rugamba ibingibi rero niho byavuye Putin kumva yuko yakozweho n'uyu mugabo ukunda igihugu cy'Uburusiya ndetse akaba yaranatinyutse akavuga abajenerali arimo kubabwira yuko bashobora kuba barariye ruswa ndetse ko batakabaye ubu ngubu ibyo bari gukora ngo nibakabaye rwose ngo barimo kwitwara nk'uko nguko uko barimo kwitwara ngo bakabaye byanze bikunze bagaragaza imbaraga nyinshi batarwana basubira inyuma ngo nk'uko baba bari kubakeka ndetse akomeza avuga ati ntabwo byumvikana ukuntu ingabo z'Abarusiya zishobora gutsindwa ku rugamba ibi byakozeho cyane Putin rero Putin mu buryo bwo kugira ngo ashimire uyu mugabo Kadrove nibwo yamubwiraga ati noneho bitewe n'amagambo wakomeje kujya ukoresha ugaragaza yuko utishimiye yuko ingabo z'Abarusiya zikomeza gusubira inyuma zitsindwa n'abanya Ukraine biragaragara ko urindwanyi kandi uzi gushishoza nanjye ngiye kukubita ipeti rya danje noneho ubundi nawe ubashe ube umuyobozi wa Chochini ariko noneho ufite ipeti rikomeye yamuhaye rya kanogeno iri peti rya kanogeno uraza kuryumva wumva ririshya mu matwi yawe iri peti rya kanogeno mu Burusiya rirahari ni ukuvuga ngo riri hagati ya lieutenant general mbega ni nk'irisimbura Major General bararifite ariko naryo riraho hagati basa n'abarishamikiye aho ngaho Kano General na Major General ndetse na Lieutenant General ubwo rero niho bahise baricomeka aho ngaho ari naryo bamuhaye Kadrove yishimye cyane nyuma yuko bamukubise ripeti yagiye aririmba inzira yose ndetse ibinyamakuru byose akajya bibwira ukuntu yishimiye ipeti ya Perezida Putin amuhaye ndetse Putin nyuma yuko yari amaze kumuhira ipeti yavuze yuko yarimuhaye kubera ubwitange bwe ndetse no kwerekana yuko akunda igihugu cy'Uburusiya kandi no mu buzima busanzwe asanzwe namwikundira ari umuntu akunda cyane kuko ibintu byose Putin aba ari gutegura ngo usanga uyu mugabo ari kumushyigikira rero kugeza ubu akaba yabaye kanogeno ari uyu nguyu Ramzan Kadrove ndetse ikindi cya kabiri nanone cyakoze kuri Putin ku mutima we ni ukuntu uyu mugabo yavuze ko yohereje abana be mu kurwana muri Ukraine kandi koko bakaba barazanye n'abandi basirikare 500 b'abacocini baje kurwana muri Ukraine ibi rero nabyo Putin yabihaye agaciro cyane aravuga ati uyu mugabo bigaragara ko ashobora kuba afite urukundo rw'Uburusiya cyane nanjye niyo mpamvu ngomba kumuha ipeti nko kumushimira ku buryo agomba kujya nyibukira kuri ibi ngibi ngayo nguko mwabyumvise Kadrove abahawe ipeti na mwenyewe ari we w'icyamamare Vladimir Putin ubu ngubu yabaye Kano General Ramzan Kadrove nkuko natangiye mbibabwira ariko nanone akaba yasoje mu byo baganiraga Kadrove avuga yuko yiteguye nawe ubwe kuzihagurukira akajya muri Ukraine ngo akajya kudumira igisirikare cye kugira ngo gikubite abanya Ukraine ngayo ngu
nguko. Reka dukomereze mu yandi makuru witeka guheza agire.